Mwaramutse bwana Kawaya. Yego mwaramutse. Turi mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu ni ku itariki ya 27 Mutarama 2024 Kigali mu Rwanda tuje ku isaha saa 5 za mu gitondo. Aba nifuza kukubaza amakuru agezweho by'umwihariko kwa cyane n'imirwano ikomeye ikomeje kuba hagati ya Ventura ndetse na FARDC. Byifashe gute ku mirongo y'imbere y'urugamba bwana Kawaya? Kugeza magingo aya uko byifashe nuko MVSA irimo kurwana intambara itandukanye kuko no kugeza magingo aya bikomeje kandi bigaragara ko bisa naho byayikomeranye kuko leta ya Kongo Kinshasa nayo yagukanye imbaraga zidasanzwe harimo ingabo za FARDC ndetse na wazalendo ukongera n'abacancuro b'abazungu kugeza magingo ya kuri ubu ngubu nuko bakwegekana n'ubundi bataka ibirindiro bikomeye cyane bya Mufentura biherereye muri teritwari ya Mashisi. Yego, uri kuvuga uti iri mu mirwanda itandukanye n'indi yabaye ubundi yiri kubitandukanye n'indi yigeze kuba bwana Kawaya? Impamvu ni uko mu by'ukuri leta ya Kongo Kinshasa yahagukanye imbaraga zidasanzwe kuko bari gukubita agacukiro kandi bavuga ko bashaka ko ataka MVSA kugira ngo n'ubundi barebe ko bayirukana kuri uwo musozi wa Karuba ndetse kongeraho na Mushaki kongeraho n'uriya musozi muremure witwa Muremure n'ubundi nyirizina kuko bitonye kundi bigaragara ko mu by'ukuri MVSA nayo yamaze igihe kinini cyane. Yego, bwana Kawaya, kugeza ubu ngubu ibice biri kubera mu mirwano ni ibihe? Kugeza magingo aya ni santire ya Karuba, ukongeraho Kingi na Karenga na Negenero na Mbuji. Ibyo byose ni mu bintu bice n'ubundi biherereye muri teritwari ya Masisi. Yego, nakubajije nti imirwano yatangiye ryari, urambwira ati ku isaha ya saa moya rwari rwambikanye, biratangazwa ko abarwanyi ba FARDC batangiye kurasa mu masaha y'urukerera. Kuba kuri uyu wa gatandatu nyuma y'icyumweru Perezida Tshisekedi arereye kuyobora Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, FARDC yasindukiye muri ibi bice irwana ikarasa mu birindiro byose bitandukanye. Haba hagamijwe iki bwana Kawaya ku ruhande rwa leta? Rwose ikigamijwe ku ruhande rwa leta ni ukugira ngo barebe ko n'ubundi MVSA kuko n'ubundi ikomeje gusa nayo ikomeje kwendagera kigegera umujyi wa Sake ndetse n'umujyi wa Goma. Ikigamijwe n'ubundi ni ukugira ngo barebe ko bayirukana muri kariya gace ka Kawa ndetse na Mushaki ndetse na Kingi na Karenga na Negenero na Mbuhi, ni ukugira ngo n'ubundi barebe ko mu by'ukuri MVSA yahava maze n'ubundi bakabona ubugenzuzi bukomeye cyane bwa teritwari ya Masisi. Urumva ko n'ubundi haba hasa n'aho hasigaye igice kinini cyane, ndavuga uriya mujyi wa Kicanga, bavuga ko n'ubundi ari umujyi mukuru cyane muri teritwari ya Masisi kuko n'uwo mujyi nawo Kicanga kuri ubu ngubu nawo umaze igihe kinini cyane ugenzurwa n'umutwe w'inyeshyamba ya MVSA. Yego, ku birebana n'ubufatanye hagati ya FARDC ndetse na SADC, haba hari icyahindutse? Ndavuga ku ngingo irebana no kurengera abaturage b'abasivili kuko mu minsi yashize byagiye bigaragara ko ahimweso hagiye haraswa ntacyo bitayo. Haba hari icyahindutse kuri uyu wa gatandatu bwana Kawaya? Kugeza magingo aya nta cyahindutse kandi uzivuga ko mu makuru n'ubundi nakugejeje mu rukerera, uzi ko nakubwiye ko mu by'ukuri kwejo kandi bigaragara ko SADC kuri ubu ngubu itishimiye mikoranire y'ingabo za leta Kongo Kinshasa ndetse n'itwitwaje intwaro, ndavuga FDLR ndetse ukongera na za Nyatura ndetse na za Mayimayi. Kugeza magingo aya bitewe n'ibikorwa bitageza n'ubundi bakomeje kubona n'ubundi bagaragaza ubugama n'ubundi bahanganyemo na MVSA, kuri ubu ngubu SADC nayo irasana n'ubundi ikomeje kugikorana na bya hasi n'ingabo za leta Kongo Kinshasa, ari nabo n'ubundi bafatanyije umugambi wo kuba barwanya MVSA. Ariko magingo aya n'ubundi igihari cyo nuko ingabo za SADC nazo ntabwo zishimye cyane bitewe no kuba barasanze leta Kongo Kinshasa ikorana n'imitwitwaje intwaro ibuza abaturage n'ubundi umutekano. Yego Kawaya, hano wanyoherereje amavideo agera kuri 4 ya mbere igaragaza bamwe mu bazarendo bari kumwe n'abantu bambaye sivili, ahandi iranyereka abahibu, ahandi ndabona ifoto irimo aba bana. Aba bana bo bakora iki ko mbona bafite inkoni n'ibiti bari gufasha iki FARDC ku rugamba abana ko mbona ari abana bakiri bato? Mu by'ukuri abo ngabo n'ubundi nabo bakongeye kugenda n'ubundi basoza kugira ngo n'ubundi binjire mu gisirikare cya leta ya Kongo Kinshasa kugira ngo n'ubundi barebe ko mu by'ukuri bahangana na MVSA. Ariko igihari cyo ni uko abenshi usanga n'ubundi ari amabandi akomeje kugenda n'ubundi abuza abaturage n'ubundi umutekano n'ubundi bakivuye n'amajyaruguru. Yego, aba iyi foto yafotorewe he? Iyo foto n'ubundi yafotorewe mu mujyi wa Sake. Yego, kugeza ubu ngubu zifashe gute ahikaruba imweso mbambuhi ndetse n'ahandi hatandukanye? Ese abaturage kuri ubu ngubu baba bari guhunga cyangwa bagumye mu ngo zabo? Ubu nk'uko hari muri societe civile ni umwe ukomeze gute bwana Kawaya? Kugeza magingo aya bose gusa nta kizaye kuko abenshi n'ubundi barimo guhunga berekeza umujyi wa Kicanga n'ubundi kumaze iminsi n'ubundi ugenzurwa na MVSA kuko n'ubundi bikomeje kandi bigaragara ko mu by'ukuri leta ya Kongo Kinshasa ubu ngubu itagifite
bitse abaturage n'ubundi impuhe kuko atenshi usanga n'ubundi niyo bagatiseyo bakoresha zira ndege zitagira abadereva ndandavuga TH-4 ukongeraho na Spire 25 ndetse n'abari ubudege buri rusaku rwinshi cyane bwa Mirage ubungubu n'ubundi bukomeje kwenda gutya nabo bafata abaturage buhomye kuko n'ubundi bikomeje kwenda bigaragara ko kuri ubungubu leta yakomo Kinshasa niyo abaturage n'ubundi bahunze imirwano n'ubundi ndabufasha ikunda kubahereza ahubwo birangira n'ubundi buzima bwo gusa nabo bugiye mu kaga gakomeye. Yego, dusubiye ku mirongo y'imbere y'urugamba. Bwana Kabaye kugeza ubu ngubu Venturi uri kwitwara gute nyuma yuko twaraye tubonye uwitwa Lieutenant Colonel Wiringoma atangaza ko bafite gahunda yo kujya gufata iriya mbunda yarashe imyeso. Venturi yaba yatangiye operation bimeze bite? Iyo operation irasa naho yatangiye, kuko n'ubundi ikomeje kugenda yirwanda kinyamuga n'ubundi n'akikwiza abaturage. Yego. Urabona uyu mugambi wo kugira ngo iyi ntwaro uwiringo mavuga FARDC yakoresheje irasi mweso baza yifata yibita kati husha oya mu byukuri ishobora no kudafatwa ariko mu byukuri idafashwe ndemo bitara ngo bigasa naho ipata ibintu bice n'ubundi FARDC n'ubundi yagendaga igenzura ikayirukanamo ingabo za leta igase naho iyobora aho hantu mu by'ukuri urumva ko abaturage n'ubundi baba batekanye kandi bafite amahoro n'umutekano uko n'ubundi bikomeje kwenda bigaragara ko kurambi rwa leta yo kongo Kinshasa mu bice n'ubundi bikomeje kugenda igenzura abaturage benshi bakomeje kurinda bakorerwa n'ubundi bikorwa by'urugomo. Yego, nshingiye ku butumwa bwanditswe na Lawrence Kanyuka, uyu ni umuyobozi cyangwa se akaba umuvugizi ashinzwe itangazamakuru n'itumanaho muri Mventura, yagize ati ingabo zihurije hamwe cyangwa se koalisiyo ya Kinshasa igizwe na FARDC, FDL, abacancuro n'inyeshyamba ndetse n'ingabo z'ubunini na SADC bari kuza mu kwica abasivili nk'ibisanzwe muri iki gitondo. Batangije ibitero bihuriyeho ku birindiro byacu bitandukanye, ibirindiro bya Ventura avuga ko ibiherereye ikaruba ikingi karengane genero mbuhi ndetse no mu duce twakikijwe byibasiwe kugeza ubu ngubu bwana Kawaya. Yego, habari agace mu Ventura yamaze gutakaza muri mirwano iri kuba bweza magenge ya ntagace mu Ventura yari yatakaza kandi ni nakoreta kumukisha sanaye ntagace no bundi yari yatakaza n'ubundi mu duce maze imitsi igenzura yaba ari impamvu kugeza ubu ngubu wenda hatari kubone ku ruhande rumwe rwatimbura urundi mu gihe n'ubundi kurasa nabyo cyangwa se bombardation n'ubundi ikomeje. Mbo impamvu nuko nyine n'ubundi basa naho bagihanganye kuko n'ubundi umuraze neza ko ubu ngubu leta kumukeshasa gahunda ifite mbonyo kwataka y'umuvenso mu by'ukuri igasa naho igirukana mu bice n'ubundi ikomeje kugenzura ari nako n'ubundi nayo muvetura nayo ubwayo n'ubundi ikomeza kugenda irwana ivuga ko mu by'ukuri ishaka kuba n'ubundi yagufata ibice bikomeje kugenda bigenzurwa n'ingabo za leta. Ibyo aricyo n'ubundi ku mpande zombi barasa naho bagihanganye baracyanganye cyane ariko mu by'ukuri aho mbona n'ubundi imbaraga zisa naho zirebeye nyinshi cyane mu ruhande rw'umuvetura kuko n'ubundi amafoto n'ubundi nakomeje kugenda mbona ndetse n'amavideo n'ubundi bikomeje kwenda bigaragara ko mu by'ukuri ingabo za leta ya kongo Kinshasa zikomeje kugenda n'ubundi ziruka ku misozi igiye itandukanye aho kuri ubungubu bavuze ko ubu mu baturage n'ubundi bamwe mu baturanyi banjye n'ubundi twabanaga bagumye muri santire ya Mushaki abenshi ari kujya bambwira ko kuri ubu ngubu bamwe batangiye kugenda n'ubundi birukanwa ku misozi igiye itandukanye ndavuga ku ruhande rw'ingabo za leta n'ubundi birukanwa na Mventura kuko n'ubundi bikomeje kugenda bigaragara ko ikiriya gishinga cyane kuri Mventura n'ubundi ari uko yafatira mujyi wa Sake maze leta kumwe Kinshasa igasa naho mu by'ukuri ibura ahantu ihungira ndavuga abasirikare ba leta ndetse n'ingabo za SADC zirereye muri uriya mujyi wa Sake ndetse bo byakomeje kugenda bigaragara ko mu by'ukuri muri uriya mujyi wa Sake hubatswe urukuta rukomeye cyane rwo kugira ngo barebe ko barinda kuri Mventura n'ubundi yakwinjira mu mujyi wa Goma cyangwa se ngo winjire mu mujyi wa Sake. Yego Kawaya, mu yandi makuru wampaye wambwiye uti muri Kongo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru amashuri arenga 100 ari muri Rucuru ntabwo agikora ahubwo kuri ngubu abana bato batangiye kwinjizwa mu gisirikare. Urambwira uti ahitwa muri Bwito, Rucuru, Bukombo, Bishusha, Tongo, Bambo benshi mu bana bigaga ntibakibasha kwiga binjiye mu mitwe yitwaje intwaro. Uko kwinjira mu mitwe yitwaje intwaro bwana Kawaya bigirwamo uruhare nande? Mbo uravuga ku ruhande rwa Mventura cyangwa se kurandi rwa nyine iyi nkuru wampaye wambwiye uti muri Rucuru ngo abana ntibakiga nyine ngo hari impungenge z'uko bashobora kwinjira mu mitwe yitwaje intwaro. Abari abatangiye kwinjira binahura n'aya mashusho wari wampaye kare agaragaza bamwe mbona ko ari abana bari mu mitwe yitwaje intwaro. Mu by'ukuri abenshi babikora muri ubwo buryo bitewe n'uko mu by'ukuri leta kumwe Kinshasa ikomeje kugenda igaragaza ko mu by'ukuri idashaka
amahoro n'umutekano w'ubundi muri kivu y'amajyaruguru. Abenshi bakabikora n'ubundi bitewe no kuba abenshi baragiye basobanukirwa icyo Mouvetua irwanira, ariyo mpamvu abenshi kuri ubu ngubu bamwe erega si abana n'abakuru nina harimo n'abakuru, kuko abenshi basanaga n'ubundi bakomeje kugenda bajoininga rira shaka rya Alliance Fleuve Congo rya Colonel Nanga, kuko ngubwo ryaje rivuga ko n'ubundi rishaka kuba ryahirika ubutegetsi bw'i Kinshasa bukomeje kugenda bugaragaramo ibikorwa biteye byiza cyane, ariyo mpamvu kuri ubu ngubu abenshi basa naho bagiye bareka amashuri ndetse n'abandi bakareka imirimo yabo kugira ngo n'ubundi bifatanye kugira ngo n'ubundi barwanye ubuyobozi bw'i Kinshasa. Yego, kawe nyemerere nsome iby'inkuru maze ngire ikindi kintu nakubaza. Aho biri gutangazwa imbonerakure zigiye koherezwa muri Congo kurwanya umutwe Mouvetua ndetse na Red Tabara, biratangazwa ko izo mbonerakure zaje zikora imyiyereko ya gisirikare n'ibindi bijyanye nabyo bivuye ku mahugurwa bahawe, biro bikaba byaragiye bikorwa hari umuyobozi cyangwa se umunyamabanga w'umugambwe uri ku butegetsi ni CNDD-FDD, aho uyu reverend kuriyo yahaye icyizere izi mbonerakure zizeza ko bagomba kuzajya bahabwa agahimbazamusyi cyangwa se amafaranga ya buri kwezi. Kugeza ubu ngubu urabona imirwano izifata gute bwana kawe mu gihe izi mbonerakure zizaturuka i Burundi zaba zamaze kwinjira muri imirwano byeruye? Erega ibyari kino by'imbonerakure mbonerakure zaza ntabwo zaza mu by'ukuri zirusha ingabo, n'ubundi mbonerakure muzi neza ko n'ubundi ari ingabo za leta y'u Burundi. Ni urubyiruko rwegamiye rwo kumwishya, mbese twabigereranya nk'abazarendo? Twabigereranya nk'abazarendo, ariko mu by'ukuri gikomeje kumenya kigaragara cyo ni umbo kuba baraje ku butaka bwa Repubulika na Demokarasi ya Congo. Mu by'ukuri nabo ubwabo erega urugamba rwananiwe ingabo za leta, urugamba rwananiye ingabo za SADC, urugamba rukomeje gusa na runanira abacanshi b'abazungu ndavuga Wagner Group yatsinda rikomeye cyane ry'Abarusiya, ukongeraho wazalendo, ukongeraho mbese imitwe itwaje intwaro myinshi cyane kuri ubu ngubu yihuje n'igisirikare cya Kinshasa kugira ngo n'ubundi barebe ko bahangana na Mouvetua. Mu by'ukuri n'ubundi simbona imbonerakure mu by'ukuri zigira icyo zikora n'ubundi ku mugambi n'ubundi wo kuba bahangana na Mouvetua. Yego, tayari, ngira ngo wadufashe ukatuha ingero z'aho biri kuba ndetse n'uko biri kugenda, ukagenda utubwira uko biri kugenda mu bice runaka. Kuri urabona muri teritwari ya Masisi muri santire ya Mweso habereye imirwano, bikomeje kuza bigaragara ko mu by'ukuri ingabo za leta Kinshasa n'ubundi aho kurasa ku mikonyesha muri Mouvetua biri kurangira n'ubundi barashe ku baturage buhumye, ni nako n'ubundi muri santire y'umujyi wa Sake ndetse no mu nkengero zabo ndavuga za Mushaki, aho kugira ngo n'ubundi barebe ko n'ubundi bahabwa ibitero bikomeye cyane ku mikonyesha muri Mouvetua biri kurangira n'ubundi aba bazirenze birareye bagiye mu baturage n'ubundi bagasa n'aba bambura ibyabo, abenshi bakaba bakorera ibikorwa by'urugomo biri gutuma n'ubundi bihagera muri ibikorwa n'ubundi urupfu ndetse no kuba bakomereka bikabije. Yego, kugeza ubu ngubu amakuru dufite twebwe avuga ko ziriya ndege za drone zikoreshwa n'abasirikare ba SADC mu by'ukuri kuba baba aribo babikora ibyo, nyuma bakaza kugaruka bakavuga bati ntabwo dushyigikiye ibiri gukorwa na FARDC mu gihe n'amahanga azi ko imirwano yose iri kuba SADC iri kugiramo uruhare, ibyo nta buryarya bwa burimo bwana Kawaya? Ntabwo numvise ikibazo warumbajije bitewe n'ikibazo cy'ama network. Yego, biri gutangazwa ko ziriya drone mu baziyobora cyangwa se abazikontrola harimo abasirikare ba SADC. Yego, zikaba zaragiye zigaragara mu bice bitandukanye ku wa kane Mweso, byagaragaye ko zarashe mu baturage biteza impfu. Kuba SADC yavuga ko idashyigikiye ibikorwa bya FARDC kandi bari gukorana mu kurasa ku baturage, ibi byo ubibona gute? Ku mumbonizanye mbona ko haba harimo n'uburyarya, wowe ubyumva gute? Mu by'ukuri nanjye ko mbibona n'ubundi bisa n'aho birimo uburyarya, kuko n'ubundi bikorwa n'ubundi bigiye bitandukanye n'ubundi leta Kinshasa ikomeje kugenda ipanga n'ubundi kuyipangana n'ingabo za SADC. Rero igikomeje kubona kigaragara n'ubundi ahubwo ni uko SADC ikomeje kugenda ibona ko n'ubundi itazigera itsindira urugamba n'ubundi ihanganyemo na Mouvetua, akaba impamvu n'ubundi yakomeje kubona n'ubundi igigamba gikomeye cyane ingabo za leta Kinshasa ndetse n'abarwanyi ba wazalendo. Yego, kugeza ubu ngubu ku bijyanye n'icyizere abaturage bari kugirira igisirikare kirangana gute nyuma y'ibyo twabonye byabereye Mweso byahitanye imbaga y'abaturage barenga 20 ndetse n'ubu bitangazwa ko imibare ishobora kwiyongera? Kugeza magingo n'ubundi icyizere kirasa nabyo gikomeje kubona kiyongera cyo kuba n'ubundi ingabo za leta Kinshasa zatsinda urugamba ndetse n'ingabo za SADC, kuko
makuru ubundi bikomeje kuza bigaragara ko kuri ubu ngubu nta muntu afite abatwaga gahunda bace muri Kivu Amajyaruguru. Yego, byamaze gutangazwa ko hakenewe byihutirwa miliyoni 543 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yo gutabara abasivili mu burasirazuba bwa Congo. Mu by'ukuri twakitega ko aya mafaranga yazaba yaboneka maze aba baturage bagatabarwa. Mbo, birashoboka cyane ko yaboneka, ariko mu by'ukuri kuba yaboneka n'ubundi ashobora kuba n'ubundi yajya mu nyungu y'imari n'ubundi yaracya kumukisha. Yego, nk'uko bimeze biratangazwa kubera umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo, ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku biribwa PAM rikeneye byihutirwa miliyoni 543 z'amadolari yo gukora ibikorwa by'ubutabazi. Umuyobozi wungirije w'uyu muryango Natasha Nadezide yatangaje impungenge z'uburemere bw'ibibazo by'ubutabazi mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu guhangana n'iki kibazo cy'ubutabazi. Bakajije rero umurego mu gutanga imfashanyo. Kugeza ubu ngubu bwana kawa ya PAM iri gufasha iki abaturage muri ibi bihe twavuga ko ari amage mu bice bitandukanye bya Repubulika ya Demokarasi ya Congo? Kugeza magenga ya nuko PAM isa naho mu magenga n'ubundi yifite umujinya, iracyafite umujinya bitewe n'ubukorwa n'ubundi bibi yakomeje kugenda n'ubundi ikorerwa na wazarendo. Kugeza magenga n'ubundi nabufasha n'ubundi iratangira kugenda n'ubundi iherezo leta yakumukisha sandavuga ku baturage. Yego, ibyo bikorwa bibi ni ibihe? Uzi neza ko mu mwaka washize, muzi neza ko hakomeje kugenda n'ubundi atangazwa ibikorwa bibi n'ubundi byakomeje kugenda n'ubundi bikorwa na wazarendo, byakomeje n'ubundi bigenda bikorerwa umuryango wa PAM. Rero PAM muzi neza ko ubwo n'ubundi rifite gahunda kujya gufasha abaturage n'ubundi batuye muri Kivu y'Amajyaruguru, muzi neza ko byagaragaye ko wazarenze kuri ubu ngubu yashimuse bimwe mu bicuruzwa bimwe mu mfashanyo n'ubundi PAM n'ubundi rero yateguye n'ubundi kuba yategura abaturage n'ubundi batuye muri Kivu y'Amajyaruguru bahuye n'ibibazo n'ubundi by'intambara, bikarangira n'ubundi bisa naho bisi zabo zimwe na zimwe zagiye zitwikwa na ndavuga na wazarendo. Rero kumugeza magingo n'ubundi bikomeje kugenda bigaragara ko kugeza magingo n'ubundi PAM igisa n'igifite umujinya bitewe n'ibikorwa n'ubundi bitari byiza byakomeje kugenda n'ubundi bikorwa nanuze na wazalendo. Yego, kugeza ubu ngubu bwana kawa yabiri kugaragara ko umunsi ku munsi FRDC ikomeje kugenda igaragara mu bikorwa twavuga ko bihonyora uburenganzira bw'ikiremwa muntu ndetse binabangamira umubare munini w'abaturage. Kuri ubu abaturage baba batekereza ko bakorera iki FRDC kugira ngo babashe nabo kubona uburenganzira bwabo ndetse no guca akajagari gakomeje kugenda kagaragara ku ruhande rwa FRDC? Mu by'ukuri abaturage n'ubundi icyo bifuza ni uko bifuza ko n'ubundi leta yakumukisha sa n'ubundi yakwemera inzira y'ibiganiro kurusha n'ubundi uko yakomeza kubona n'ubundi iyoboka inzira y'intambara, kuko n'ubundi bikomeje kubona bigaragara ko abaturage n'ubundi akenshi aribo bakomeje kubona babigenderamo ndetse n'imitungo yabo bagakomeza n'ubundi kuyigenderamo. Yego, kugeza ubu ngubu mu bijyanye n'urushya n'uruza mu bice bigenzurwa na M23 ubuzima bwa buhagaze gute? Ibi ndabivugira nshingiye ku kuba M23 itangaza ko iyo FRDC ije kurasa irasa mu bice byose abaturage batuyemo. Ubu hari umuturage ukibasha kuva mu rugo iwe akajya mu zindi gahunda? Kugeza magingo n'ubundi abaturage n'ubundi baracyava mu byabo n'ubundi mu bice bikomeje kugenda bigenzurwa na M23, ariko iyo intambara itangiye imirwano isa naho itangiye ni uko M23 igerageza n'ubundi gasa naho ibabwira ko mu by'ukuri bagomba kuguma mu mazu yabo cyangwa se bafite naho bahungira bakagira aho bahungira. Yego, kubirebana no kuba Kisekedi yaratorewe kuyobora Repubulika ya Demokarasi ya Congo muri manda ye ya kabiri, kuri ngo abaturage batangiye kubona kishusho y'imyaka itanu iri imbere. Ndabivugira ibyahise biba mu minsi ya mbere ubwo yari akimara kujya ku butegetsi, ndetse tukanarebera ku byabaye ku munsi wo kuwa gatandatu washize nka none ubwo Kisekedi yari ari kurahirira i Kinshasa aho M23 n'ubundi yari gusukwaho ibibombe. Iyi shusho batangiye kuyibona gute y'imyaka iri imbere ayobora? Mu by'ukuri iyi manda y'imyaka itanu perezida ko Tshisekedi Tshilombo atorewe, biragaragara ko n'ubundi utegetse ibyo n'ubundi bashobora kuba bwahirikwa n'ishyaka rya Alliance Fleuve Congo rikomeje kugenda n'ubundi rijoyiningwa n'abaturage benshi cyane ba Kivu y'Amajyaruguru. Kuri ubu ngubu bakomeje kugenda n'ubundi bashyigikiye ibyo ari irashaka, ndetse no kubaho kuri ubu ngubu bishimiye ko M23 mu by'ukuri ikomeje kugenda yigarurira ibice bigiye bitandukanye, ndetse no kuba M23 n'ubundi banyeneza n'abaturage n'ubundi ba Kivu y'Amajyaruguru.
Yego bwana Kawereka dusore zangangu shimbire cyane ugukomeza dushakire nandi makuru ugende tugezaho izindi update zitandukanye ku makuru atandukanye ibiri kubera ku butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Murakoze cyane.